Arabeshya, ntabwo yasinzira. Twagiye ku mureyo w'umukire wacu nyine badukunda. Yewe bana, turanywa, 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 turanywa. Mbafashe moto sajya zagiye, mbafashe moto nkamwe tugende ngo naje Imana akakubita akamanya, akubita akamanya, akubita akamanya, ashiduka igice cyacu bace yarangiye. Oya, ariko- Nawe ubucuti bwanjye bantu. Umunsi warishimye. Yasigaye ndi Oya, umurokore. Yaje atareba nawe. Peti, byagenze gute? Abona abandi barimo barasohoka gusa ugiye. Nuko nyine. Namujyanye mu mujyi, namwicazamo, nawe nibagwe icyo ushaka. Icyo gihe afite n'icyokezo, nawe nibagwe n'ikida. Ntazi ko ufite gahunda. Nibagwe n'ikida wirire man, ni mwana wa mama, nagukunda ngo yego atagara fure. Umugabo wese ko amameneka ndikinisha se? Njyewe ndi umupe, ndikinisha. Ndibuka uburyo mwarwaniraga i Nyanza ngo murashaka Sarupongo, none aragiye. Gutya tugendana bizarangira umutima wawe wose ugarutse muri APR, ngabemetema inangiye barembukiye muri Rayon, uretse Kagame na Kabarebe habagaba Imana yishimiraga. Nyemerera, nyemerera Mana, nifanira APR muri Rayon nta byiza bibayo. Natangiye gufana mbere yanjye, of course, kubera ko andusha imyaka, barandusha byinshi. Ariko rero iyo ubyaye umwana agakura neza, akagira imbaraga, agashobora kwihahira, nabyo biragushimisha. Ubu ngubu nicara na Rwarutabura tugahangana kandi bitagakwiye, ariko impamvu duhangana ni uko mfite imbaraga cyangwa se mfite n'iyo mpano yo kuba nahangana nawe. Hari abenshi bifuza kuba bagira impano nk'iyanjye bikabananira. Urumva rero, ubucuti bwanjye na Rwarutabura buva kuri byinshi, biva ko turi Abanyarwanda. Ntabwo byaba byiza nicaye ahantu Rwarutabura yaza nkamutera icupa cyangwa se nkamutuka. Uriya mupira uraduhuza, uduha ibyishimo, ariko nyuma yabyo, nyuma y'umupira dukwiye kwicara tukaganira, tukagirana inama. Ngira ngo mbere na mbere Rwarutabura ni umwe mu bafana b'inshuti yanjye cyane cyane, kuko hari byinshi ambwira perezida w'abafana ba Rayon atabizi. Nanjye hari ibyo nshobora kumubwira perezida w'abafana ba APR ntabimubwiye, sibyo? Rero kuba ubucuti ndumva nta n'ikintu gihambaye, ni ibintu byiza kuko duhurira mu Mavubi, ku ikipe y'igihugu, tukisiga irangi rimwe, tugahuriza hamwe imbaraga zacu, tugafasha igihugu. Ubucuti bwanjye rero nawe numva ari aho ngaho cyane cyane, kuko turi Abanyarwanda kandi nta nubwo dukwiye kujya mu mwiryane cyane. Ariko ntabwo nafana Rayon, ntabwo nayifana pe, ntabwo nayifana. Ariko Rwarutabura ni inshuti yanjye. Hari n'abandi bafana b'aba Rayon Sport b'inshuti zanjye bo muri za Gikundiro, za fan base, urumva? Ariko sinafana Rayon, nta nubwo nashaka umukobwa ufana Rayon ngo dukundane. Ariko ikibazo rero utangiye bya bindi byawe. Ndikinisha se? Njyewe ndi umupe, ndikinisha. Ko twakinnye se narikinishaga? Urumva ibyo navugaga, umutipe ahora umunwa umurya, uhora umunwa ukurya. Rero niyo mpamvu bazajya bashituka wumve muri karitsiye uvugije vuvuzera kandi nta mipira ihari, bagufunga. Urumva kwa kundi nyine wambwiye ko dutunzwe n'ibyo dukora, umunwa wacu. Ariko ubu ngubu, nk'ubu ngubu nko muri karitsiye nta muntu n'umwe ushobora kumenya ko wagize inzara. Ikimenyimenyi, hari igihe cyageze turi muri confinement ikomeye, nta muntu n'umwe w'umuyobozi wakurebaga, kubera yuko nta n'uwo wari kujya gusa, kuko yumvaga yuko uhembwa muri APR, uhembwa muri Rayon, bigatuma baba bagusimbuka ukanaburara. Ni hahandi umuntu ashobora kujya no kwiba. Rujugiro icyo abikubwiye ni umuntu basanze ndimo gufana kera, ndeba za Kigali umupira, kubona ndi muzehe akajya nyegera nyine akiri umwana acuruza ikarito, yambwira ati: "Garafure, bite se?" Nkaba se: "Pite pite, kudafana Rayon Sport?" Akambwira ati: "Kuko Rayon Sport nanjye niko nkunda APR." Akiri umwana tukaba tujyana ku mupira, akaza ku mupira nkamwinjiza, tubazamuka, akanyereka ababyeyi, mwereka ukuntu azajya yisiga amarangi. Icyo gihe twisiga amarangi y'amacaki, y'amakore, twari twisiga tugahonda, nkamwereka ukuntu ayahonda. Nta n'agafaranga icyo gihe umuntu yabaga anafite, akagura n'ubururu, bigenda bizamuka nyine, bimaze kuzamuka. Yatangiriye muri Rayon. Y'amacaki, y'amakore, twari twisiga tugahonda, nkamwereka ukuntu ayahonda. Nta n'agafaranga icyo gihe umuntu yabaga anafite, akagura n'ubururu. Bigenda bizamuka nyine, bimaze kuzamuka. Yatangiriye muri Rayon. Y'amacaki. Nkamubwira ngo ujye ufata amacaki, ufate na cirage. Agafata cirage. Rimwe agiye kwisiga cirage, ndavuga cirage yaza kumurya, mpita ngenda namushakira irangi, baramuvangira ry'umukara na rya caki arihonda. Amaze kurondera mu nyirakuru nyine, nyirakuru niwe warimuhonderaga mu isekuru, yaritabye Imana nyine, Imana yaramwakiriye. Akajya anamusiga irangi, agenda azamuka azamuka, yajya no mu basaza akantumira, akanyereka n'abantu b'abasaza. Yananakinnye umupira, ariko ntiwamfannye se? Uhita njya kumva musiki. Ntiwamfannye. Wowe wavuze warangiye itonde wa mwana wamwumvishe rizafu. Ebana, ubucuti bwe yabuzamuka, none bakazamuka kumwe abafana bahangana muri stade. Najyanze nkabona ukuntu abafana bahangana, Simba bahangana, nkabona ni wapi. Twebwe mu Rwanda dufite amahoro, Kagame yaduhaye umutekano, baduha amahoro n'abayobozi bacu, ntabwo tumeze nk'abariya. Mu kibuga tugahangana, ariko hanze tugasangira n'akabyeri. Ebana, yantsinda kankoba, nubona bankubaye nayo. Ese Ndakwica, yenda kwica, turahangana, turahangana, hamwe bitatu, nkavuga bine, kimwe kimwe cya bibiri, ku kwa kundi. Ubwo iyo birangiye nyine Iyo turi kunywa akantu, Iyo turi kunywa kaba akantu, agafanta, kaba agafanta. akabye, buri wese aterura ake, ko nta Aterura. wizera undi icyo gihe. Wumvishe nabo wizera undi atashyiramo. Icyo gihe nta wizera undi. Kuko mbavuga ngo ndamusinziriza, nigeze kumusinziriza ko amameneka uno munsi ni wowe, ejo ni njyewe. Si yo musaza? Itonde Reka n'imba indirimbo wivugishe. zanjye nyine. Si umwana se wa mugari? Hari uracyari uturirimbo. Hari akaririmbo kajya kabara akazi. Hari uturi Na APR ni ku giti cya APR, ni igiti cyabo. Njyewe nanjye njyewe ibibazo mfite nzabyirangiza. Iyo iwawe mu rugo ufite ibibazo urabyirangiza, ntabwo ujya kwiteza ba muke cyangwa witeze rubanda. Ibyo ni ibibazo kandi bizashira. Reka APR no mwaka yishimishije undi Sergio ntiyariraga we no mwaka kenshi we mfite n'ibibazo, nibwo nzamuka neza. Nta kipe ibingendaho, Kiyovu n'ingendaho, APR n'ibingendaho, azga n'ibingendaho, ngenda nkubita rimwe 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 bakabona. None niki kijya? Na rabyeri iyo natsinze APR na rabyeri. Reka ubonye ni ukuvuga ngo iyo ufite mukeba wawe muhanganye, iyo ufite ahantu mutuanye na mukeba wawe ku rugo ku rundi, iyo azamuye igipangu nawe uzamura igipangu. None se APR miragwa, njye sinimo kugura, none se urumva se umva sinimo gushonga, shiramo amana muvane. Rujugiro. Iyo uturaye n'umuturanyi, umuturanyi, umugore n'umugabo bagahora barwana, byanze bikunze iyo umwe yiyahuye, ebana barabafata aho hafi bakabatwara investigation. Ese yari Igakumase nibyo nshaka kukubwira. Niyo mpamvu rero, kubera ibibazo Rayon Sport Yarimo ifite, kwivugisha. ibibazo Rayon Sport ifite, Nawe byamubayeho, turashaka nawe kugira ngo byamubayeho, tubafashe nawe byamubayeho. musubire mu bikipe Reka nziza, iyihe kipe se? mu bikipe nziza. Ibibazo mufite. Reba n'ikiri hejuru. Reba ikiri hejuru. Umva nkubwire. Reba ikiri Mwemera ko hejuru. wacumuye ku Mana? Wacumuye ku Mana. Wacumuye ku Mana. Umva nkubwire. Tekaho. Bagiti Warutabira afite ubwanwa bw'umukara Imana yaguhaye. Seka turebe. Umukara n'umweru, amenyo n'umweru. Reba mu maso yawe, imboni ni umukara. N'ubururu n'umweru. Imboni z'amaso ni umukara, hano ku mpande ni umweru, iyo usetse biba umukara n'umweru peti yawe. Ikindi bavuga ngo ubururu bwo hejuru bwo mu ijuru, uzarebe, dore izuba rirenda kwica abantu, agahanga karamenetse, ariko uzarebe ikirere kimaze gututumba, kimaze kuba umukara n'umweru, imvura iri hafi. Umukara n'umweru se. Iramanuka ikagwa, ibijumba bikera, ibishyimbo Reba bikera. no hejuru. Umva, ikirere kikamera neza, ariko kuba kari ubururu n'umweru, dore izuba rirenda kutwica. Nyagasani Yezu Kristo mu ijuru, tabara, umanura imvura, garura imvura, ikirere cy'umukara n'umweru, tumerewe nabi Yesu we. Mureka avuge, ntabwo namurakaza. Uyu Ntabwo nguyu namurakaza. ni umusaza ushaje utazi guhimba. Mwihorere. Umva, Mwihorere. uyu ni umusaza ushaje atazi guhimba. Ntabyo nakuvugira. Nta munyarwanda. Inkoni ikubise mu cyo wirenze urugo. Oya. Inkoni ikubise mu cyo wirenze urugo. Ibyo bintu uhora uvuga buri gihe. Byihorere. Nanjye nzabikora. Uzahimbe n'akaririmbo n'akamwe. Nzabikubwira. Surumuri ugasura umufana. Ndabizi byose bafite. Umwaka ni uwawe. Kahora yo siporo usebeje isaro rye. Wivugiremo, ariko njye mba mfite indirimbo, ngenda umuhanzi. Uwuhe muhanzi? Muraho Rayon Sport usebeje isaro ry'i Nyanza. Ibyo nibyo wivugira. Isoya kwise n'abakwita Rayon Sport, dore so yarakwanza kwirukana i Nyanza, dore so si ukukwanga kwita rwa Rutabura. Umufana w'uwo mwaka yitwa Rujugiro, umufana w'ikigwari rwa Rutabura. Ndazifite sisirenire kwa siteri. Wa mwana azanye none wavuze amagambo atavugira mu bagabo. Ese umva namusubize, navuga amagambo? Oya, ku mwana wabyaye. Umva, iyo ushaje uba ushaje, umaze gusaza. Shyira agapira hasi, abana bazamuke bafite b'imyuka b'amagambo. Amagambo yaragushyiranye, muzehe. Ewa. Narakubwiye. Bakiriga mu Kinyarwanda ngo nta mwana usikana avoma. Mwese Turi Abanyarwanda. Iyo mbonye Rayon Sport rero itameze neza, irimo ibibazo, ngiye birambabaza, kubera yuko niyo ngiye gukina nyina numva yuko ifite ibibazo, niyo nayitsinda. Nkayitsinda ariko numva ko ntsinze abanyabibazo. Ariko iyo imeze neza nkabatsinda buzuye, bameze neza, bahembwe, nta kibazo na kimwe bafite, ku giti cyanjye biranshimisha, nkumva yuko ninjya guhura n'ikipe iri hejuru ya Rayon nzahura nayo niteguye 100%. Okay.